suko ibintu iteka bizahora bimeze neza harugo ibintu biba bibi ariko niba wiringira imana niba utegereje imana ntabwo uzakorwa n'isoni iryo sezerano imana irari guhishiye vuga ngo amina haleluya abiringira uwiteka barahishwe kandi barahishiwe niba wizeye imana niba imana ariyo byiringiro byawe ntabwo uzakorwa n'isoni ntabwo uzamwara ntabwo uzatsindwa ntabwo uzakenyuka ntabwo irwara bizagufata ntabwo hoya haleluya nubwo krize ekonomike yaza nubwo haza ibyorezo Shalom, shalom, ndabashuje mu izina rya Yesu. Bifuza umugisha w'Imana amahoro aho muri hose. Mwega bakomeje kuri kino cyano. Ndakomeje kubashimira. Mukangura gukora subscribe utarayikora mbibutse ko ikorwa rimwe gusa subscribe ikorwa rimwe. Ariko kuwonye video ukayishima like wakora like ushyiraho comment ukanasharinga nabandi. Hanyuma harabahetse kumbaza kumbwira ngo bakoze subscribe ariko ntago wabona video ko nkizo ntago wahita bayibona. Ubusobanuye ngo ukora subscribe hanyuma ukaba n'ukazogera. Arakazogera kaba kari imbere y'umaze kwa subscribe urakabona ugakora kugira ngo icyo kizeho cyose uhita ukibona ndabashimira rero mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo abiringi uwiteka barahishwe kandi barahishiwe muzana ijambo rikubwira ngo abiringi uwiteka barahishwe kandi barahishiwe niba wiringi uwiteka niba wizeye imana urahishwe hari ukuntu uhishwe kandi hari ibintu uhishiwe usonye Yesaya 40 Yesaya 40:33 aravuga ngo abasore migenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose 31 ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bazagukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora amina abiringiye uwiteka barahishwe kandi barahishwe usomeye muri Yesaya 40:33 ngo basomeye bahishwe iki barahishwe kuko ntibazacogora ntibazaruha ntago bazagwa ntago bizabageraho hari abazacogora hari abazaruha hari abazagwa ariko abiringiye uwiteka cyangwa abategereje uwiteka bo barahishwe bahishwe gucogora bahishwe kuruha bahishwe kugwa abo ntibizabageraho mu izina rya Yesu Kristo bahishiwe iki rero bahishiwe gusubizwamo intege bahishiwe gutumbagira bahishiwe kugukisha amabanki bisiga bahishiwe kwiruka ntibananirwe bahishiwe kugenda ntibacogore abiringiye uwiteka barahishwe kandi barahishwe urahiriwe niba wiringiye uwiteka niba wizeye imana urahishwe kandi urahishiwe haleluya nisomye zaburi 25 zaburi 25 murongo wa mbere avuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhora uhamye rwose zaburi 25 umurongo wa mbere ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa rwose ngo ahubwo uhora uhamye abiringiye uwiteka nubwo bahwa nibanyeganyeza ariko ntabwo bazanyeganyeza bahishwe kunyeganyezwa bahishwe gutsindwa bahishwe kunanirwa bahishwe gucogora bahishwe kubivamo niba wiringiye uwiteka ntabwo uzacogora ntabwo uzanyeganyezwa ntabwo uzaruha ntabwo uzagwa ntabwo uzakorwa n'isoni ibyo byose uhishwe ibyo byose uteguriwe cyangwa uhishiwe gukomera nk'umusozi mu izina rya Yesu Kristo abiringiye uwiteka barahishwe kandi barahishwe bahishwe guse isezerano rivuga ngo barasubizwamo intege barasubizwamo imbaraga baratumbagira baragera kure bariruka be kunanirwa baragenda be gucogora abiringiye uwiteka barahishwe kandi barahishwe niba wizera imana niba wizera uwiteka niba wiringiye imana uhishwe gukorwa n'isoni uhishwe gukubitika ntabwo uzanyeganyezwa ibyo urabihishwe bizagushaka kubure kuko uri mu gihome uwiteka kubera igihome uwiteka kubera ubwihisho haleluya abiringiye uwiteka rero barahishwe uhishiwe gukomera uhishiwe gutumbagira uhishiwe gusubizwamo intege uhishiwe haleluya uhishiwe kugera aho abandi batageze urahishwe kandi urahishiwe aho rivuga ngo amina nisomye Yeremiya 17:7 Yeremiya 17:7 aravuga ngo hahirwa umuntu wizera uwiteka uwiteka akamubera ibyiringiro Yeremiya 17:7 hahirwa umuntu wizera uwiteka akamubera ibyiringiro haleluya hahirwa umuntu wizera uwiteka akamubera ibyiringiro abiringiye uwiteka barahishwe kandi
barahishiwe niba wizera Imana niba wiringiye Uwiteka niba Uwiteka ari ibyiringiro byawe niba utiringiye ibishira niba utiringiye ibintu utiringiye abantu urahishwe urahishwe kandi uzahishwa uhishwe gucogora uhishwe guhuruha uhishwe gusubira inyuma uhishwe gukorwa n'isoni urahishwe urahishwe uhishiwe gusubizwamo intege uhishiwe gutabarwa uhishiwe kurengerwa uhishiwe urahishiwe Imana izakurengera izakugira neza mu izina rya Yesu Kristo hahirwa umuntu wizera Uwiteka Uwiteka akamubera ibyiringiro uwo arakomeye amen urahishiwe kandi urahishwe niba wiringira Uwiteka Zaburi 23:5 haravuga ngo untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye haleluya Zaburi 23:5 avuga ngo Uwiteka ntunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye ndagutangaje ngo niba wiringiye Imana niba wizeye Imana Imana ari byimo gutunganiriza ibyo urabishiwe urahishiwe niba wiringiye Uwiteka Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso bari bazi ko ntacyo uzageraho Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'iterabwoba ry'isi Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'abavuze ko ntacyo uzageraho Uwiteka arimo gutunganiza ameza mu maso y'ibyakosheje abandi soni Uwiteka aragutunganiza ameza niba wizera Imana niba wiringiye Uwiteka Uwiteka guhisha ikintu gikomeye arimo gutunganiza ameza arimo gutunganiza inzira arimo kugutunganiza gutabarwa arimo gutunganiza haleluya mu maso y'ibyavuze ngo ntacyo uzageraho abavuze ngo ntacyo uzageraho ibizi ko wananiwe ibizi ko watsinzwe bigiye gutungurwa n'ameza Imana iguteguriye Uwiteka arimo gutegura ameza mu maso y'abanzi bawe niba wiringira Uwiteka Uwiteka araguhishe kandi araguhishiye aguhishiye ameza atunganyije vuga ngo amina haleluya nisomye Zaburi 23:5 aravuga ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka ngo ntawe uzakorwa n'isoni ndakumenyesha ngo niba wizeye Imana niba utegereje Imana niba wiringira Imana Uwiteka aguhishiye kutazakorwa n'isoni ntabwo uzakorwa n'isoni mu izina rya Yesu abandi bazakorwa n'isoni ariko wowe kuko uhishwe kuko uhishiwe ntabwo uzakorwa n'isoni iyo ni Zaburi 23:3 siko bijya bimera siko bizaba ntibizegera bibaho abiringira Uwiteka abategereza Uwiteka haleluya ngo nta n'umwe uzakorwa n'isoni niba wiringiye Imana niba wizeye Imana niba utegereje Imana uhishwa ahantu kandi uhishwe kutazakorwa n'isoni n'ukuri suko ibintu iteka bizahora bimeze neza hari ubwo ibintu biba bibi ariko niba wiringira Imana niba utegereje Imana ntabwo uzakorwa n'isoni iryo sezerano Imana irari guhishiye vuga ngo amina haleluya abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe amen haleluya niba wizera Imana niba wiringiye Uwiteka urahishwe hari ibihuhu uhishwe hari ibirwaru uhishwe hari ibyorezo uhishwe hari imfuzi zidateguye uhishwe hari ukumwaru uhishwe haleluya Isaya 57:7 Isaya 57:7 kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ntamwara haleluya niba wiringira Uwiteka Uwiteka aragutabara Uwiteka akurengera ntabwo uzamwara abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe mu izina rya Yesu Kristo Isaya 41:31 ariko abiringira Uwiteka abategereza Uwiteka barasubizwamo intege nshya baratumbagira mu kirere baragukisha amabanki ibisiga bariruka be kunanirwa baragenda be gucogora haleluya haleluya siko bizaba mu bategereza Uwiteka nta n'umwe uzakorwa n'isoni Zaburi 25 ngo abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni niba bavuga umusozi wo wuzi wundi abiringira Imana barahishwe kandi barahishiwe Yesaya arahanuye 57 ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare ngo kandi nziko ntazakorwa n'isoni niba wiringiye Imana niba wizeye Imana niba Imana ariyo byiringiro byawe ntabwo uzakorwa n'isoni ntabwo uzamwara ntabwo uzatsindwa ntabwo uzakenyuka ntabwo irwara bizagufata ntabwo hoya haleluya nubwo krize ekonomike yaza nubwo haza ibyorezo nubwo imyuzure yaba myinshi abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe ndakuraritse muvandimwe sinzi ibyabikuhebesheje sinzi ibyabiguteye sinzi ibiguciye intege sinzi amajwi wumva ariko reka wumve ijwi ry'umwuka wera uyu munsi reka wumve ijwi ry'Imana ikubwiye ngo abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe soma Yesaya 41:31 wumve ugizi wawe soma Zaburi 25:1 wumve ugizi wawe soma Yeremiya 17:7 wumve ugizi wawe ndagutangarije ngo abiringira Uwiteka barahishwe kandi barahishiwe
imana yo mwijuru igu umugisha mu izina rya Yesu. Amen.